Rwose ubwo nzakwitura iki? Uzi kuntandukanya na uriya muntu? Numvishe ari ibintu byiza, kuko natekereje noneho ibintu ubwo agenda akubwira kandi muri iyi nshuti sha, ndavuga ati: "Si koko nari nzabimenya ute?" Sinari nzabirota. Buri uko ndyamye narotaga ndi kumwe nawe, tuvugana amagambo meza, dufite ahazaza heza. Ntabwo nari nzi yuko ibyo bintu yabikora. Ehe, ni uko nyine yari akwihishemo. Yaranyihishemo we, tuvugana amagambo meza, dufite ahazaza heza. Ntabwo nari nzi yuko ibyo bintu yabikora. Ehe, ni uko nyine yari akwihishemo. Yaranyihishemo. Ntabwo nzigera mbereza undi muntu amahirwe yo kunyihishamo, ariko rata Keza, hari ikintu mba numva nshaka kukubwira. Hari umuntu uguhamagaye. Baramuzi. Allo? Bimeze bite se? Umugambi wanjye ntawe unogeje. Ntabwo uzi ukuntu ubu nishimye. Umva, ndumva nagendera mu bicu. Ariko Keza bahamagara kuri telefone akanyikinga, ahari ni ubuhoro kandeba ibyo arimo. Umva mani, umva, nabateranyije burundu, noneho n'umuhungu yamwibagiwe. Wow, ntabwo uzi ukuntu binejeje wowe. Umva bindekere wowe, ni amakuru ufite wowe. Umva, narabanje ntesha umutwe umukobwa, nkurikizaho umuhungu. Umva, none ubu batandukanye burundu, sinzi ko bazongera no gusubirana ahubwo. Biranejeje. Noneho mva nkubwire, nabonye ashaka kumbwira nyine, mbona asa nk'umuntu ari kumbwira ngo ubu nakwitura iki nyine, ibintu nk'ibyo. Ye baba we! Ubu nyine ndishimye kuko n'ubundi byambangamiraga. Reka reka reka, we ntago wabyumva. Ubu ndumva ndi kugendera mu bicu. Ceceka, ubu ndumva nasimbuka, mana yanjye. Ego mana, umva iki akuranyibagiwe aka kanya? Hehehe, ni amakuru ufite wowe. Iturize, iturize wowe. Sawa rero nyine, ubwo ndaza kuguhamagara mu kanya nkubwire. Reka ngende numve ibyo yashakaga kumbwira, turavugana. Sawa, ntaribi, ngaho komeza akazi kandi ugire akazi keza. Warambiwe? Niho ntabwo narambiwe. Nangize ngo warambiwe. Ego, kuza ukuntu mvuganye na mama. Yaranankumbuye ariko. Yarakubwira ati niba ufite umusore mukundana, ati nta kibazo, ndabyakiye. Nibyo gusa? Nta bintu birenze tuganiriye, kuko yari ari kumbwira ngo ageze mu isoko nyine, yari yagiye no guhaha. Arambwira ngo turongera tuvugane mu kanya. Ibyo birabaye. Ego kumana, siko nta bintu byinshi twizeye tuvugana. Yari agiye mu isoko, numva arimo arabaza inyanya. Ati reka nkureke mbanze ngire ibyo mpaha, ubwo turaza kongera tuvugane, nta bindi. Ati genda nawe uganire n'uwo muntu wawe. Wanganiriza? Nta kibazo. Kumbwira amagambo 5 ashobora kunezeza muri aka kanya. 5? Use nayabona ra? Ndumva ntapfa kuyabona. Okay, reka bibe ngombwa yuko dutandukana, sibyo? Tuzasubira ku wundi munsi. Nta kibazo. Ikindi nakubwira, ndashaka kugira ngo uribuka hahandi wansanze ubwa mbere? Urahibuka? Ndahibuka. Cyagihe umbwira ngo turi buze guhura. Hari ahantu niho ndi kugira ngo tuzongere guhurira ku cyumweru, sibyo? Ntari. Okay, byiza. Niba utari wakora subscribe, ukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibindi bice. Murakoze. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Bereka utundi tuntu tugiye gukora twa danje shawu.